Avant de clore mon propos, permettez-moi de remercier notre communauté, la SADC, pour sa solidarité avec le peuple congolais au moment où notre pays est victime d'une agression lâche et barbare de la part de son voisin, le Rwanda. Ubumwe uyu munsi turi kuwa gatandatu itariki 20 z'ukwezi kwa munani umwaka ni 2022 tukaba twinjiye muri studio za Radio Ubumwe muri kumwe nanjye François Mutube Mungu tukaba dufite umutumirwa akaba ari we Revera Pasteur Christine Coleman Madame Christine Coleman mwamukumva ngo musuhuze abakunze ba Radio Ubumwe musuhuze abanyarwanda bose musuhuze nabumva ururimi rw'ikinyarwanda mu karere turabumva kandi turabasuhuje banyarwanda kazi aho muri hose abumva ikirimi cy'iwacu tubahaye ikaze turi mu bihe bitangaje turi mu bihe biryoshye cyane turi mu bihe bikomeye ubwo rero ndabasuhuje ngo muhagarare neza ku rugamba kuko ibintu biri gukoreka muhawe rero ikaze murakoze cyane Revera Pasteur Christine Coleman banyarwanda kazi munsi nkaba nifuje ko tuza kuganira n'umutumirwa ku bijyanye n'umutekano mu karere byumvikana ku gihugu cyacu twarabibonye ko muri iminsi ibiri ishize twabonye inama yari irimo ibera i Kinshasa ya SADC ni inama igizwe n'ibihugu 16 byo mu majyepfo ya Afurika aho ubu ngubu wahawe inkoni yo kuyobora akaba ari Félix Antoine Chirombo akaba ari perezida wa Congo wanahise aregera bagenzi bati ntabwo twazatera imbere dufite umuturanyi rwose wiyemeje kuzabuza Congo amahoro cyane kandi ku buryo yanavuze ati rwose we yabivuze mu kintu gikomeye yavuze ngo agression lâche et barbare ibigaragara ko ashaka kugereranya rwose u Rwanda na Kagame nkaho ari igihugu rwose cy'abantu b'abavoyu abantu binjiji abantu babi bashoboka mbese urebye amagambo yakoresheje n'amagambo akomeye cyane ku buryo uvuga uti bigenze gute ku bundi umuntu bita Félix umuntu wari urakunze korohera Kagame inshuro nyinshi amwita son frère ariko bikaba byarangije avuga ati uriya muntu n'umwicanyi n'umwiyahuzi n'injiji ni uyo tuvuze umuntu bivuye umuntu barbare birumvikana cyane bigaragara ko rwose yavuze ati ni eta bananiyeri niko twabyita aho nta buyobozi kandi ko ugiye kureba uburyo ibintu bikorwamo aho iziriya ntambara zose baba baziteguye batagishije inama rubanda batagishije inama abadepite cyangwa abasenateri aho Kagame bababwira ati umunsi umwe muzabyuka mwumve ngo turiyo ati muzubyumva babivuga ntabyo muba muzi mwebwe nibyo koko ibyo Félix yavuze ntabwo yibeshye tukaba twarabonye ko rero umuntu iminsi bitameze neza no ku rugamba aho hari muri za rucuru za Jomba na hafi ya za Bunagana na hafi ya za Rumangabo intambara ikomejemo aho FARDC ikomeje kurasana na bariya abahungu ba Kagame ariko bita M23 mu gihe rwose naziriya ngabo Félix ashaka zo muri SADC zitazagira ukabona ko ingabo za FARDC nazo zirimo kurwana impundura kandi zihagaze neza ku rugamba ingingo ya kabiri turaza kureba ni ijyanye n'abimukira bo mu Bwongereza aho rugishidikana aho urubanza rwageze imbere ajije akavuga ati
muri amabanga 11 bari barahishe badashaka kuvuga cyane cyane ko bemezaga ko ayo mabanga nasohoka ashobora kuzasenya cyangwa gateranya ngo za leta zimwe na zimwe aho abantu bibaza bati ayo mabanga bongeza bafitanye n'Ubwongereza yabateranya n'abanyaburayi cyangwa yatuma igihugu cy'u Rwanda gihura n'ibibazo na yahe mabanga tukaba twabonye ko umujije yavuze umucamanza yavuze ko amabanga ne azagumya kugirwa ibanga abantu bakomeje kwibaza ati ayo mabanga na yahe ni ibiki bikabigumije guteje urujijo ariko abantu bakavuga bati ese ubundi izo mpunzi ubucuruzi bw'impunzi Kagame aramushaka iki cyane cyane ko tubona ko na Boris byamukozeho ariko akaba ari abadepite bavuga bati abadepite bashyigikiye iki cyemezo nabo gukemangwaho ariko bikaba bije mu rujijo bavuga ngo hari amabanga ashobora guteza umutekano mukeya ariyo turushobora kuza kwibazaho ibyo bintu None Madame Christine Coleman mwakurikiranye iriya nama y'Kinshasa mwakurikiranye ukuntu byagenze murabona biraza guhereza hehe ko bigaragara ko Sadek ibyo aribyo byose nk'uko Félix Tshisekedi yavuze ati nshimire South Africa nongere nshimire Tanzania nshimire na Malawi kubera brigade ya zabo ziri muri Congo zifatanya na FARDC bigaragara ko bashobora kuba bagiye kongera nanone kuyactiva kugira ngo itangire akazi nk'uko yagakoze muri 2013 cyane cyane ko tubizi ko bari hariya muri Congo usubye kwenda bashobora kubongera ubushobozi cyangwa bakabongerera ba undi mubare bakiyongera mwabitubwiraho iki ko Félix yazanye ubukana bukomeye aho yahise atuka Kagame n'igihugu na RDF yiwe ko ari aba barbare ari aba agresseur ari aba agresseur dash e barbar kandi kaba tuzi ijambo la barbar icyo bivuga ko ari umuntu udashobotse umuntu w'indashoboka umuntu w'umuvuyu ni ibintu bikomeye cyane ni attaque direct Félix yagize kuri Kagame kandi twari tumuzi ko ari umuntu wakunze kwitwarika kuri Kagame ni kimwe bitubwiraho muri aka kanya ye murakoze cyane iriya nama nyine mbega mu cyongereza navuga ngo God's timing ibihe by'Imana mbega ngo ibintu byose biraba uko Imana nyine yabikarikiye njyewe rero ndabona ko iriya nama ari inama ikomeye kandi yaje mu gihe gikwiye mu gihe nyine nyacyo noneho kandi no kuba Félix ari we ugiye kuyobora perezida wa Congo agiye kuyobora mbega ibintu byiza oh haleluya niko navuga uyu munsi naje kubona ifoto aho perezida wa Congo nyine Félix yari yifotoranije na presidente wo muri Tanzania byari ibintu byiza ifoto wayirebaga nyine ukabona ko hari ikintu iri kukubwira ndakubwiye ngo ubu ngubu turi muri 22 iriya nama ya duciye siriko rwose nta shiti zangabo zari zarishyize hamwe zigakubita M23 mu gihe mu myaka yashize ziriya ngabo rero nazo urabona ko njye ku isiri uko nabibonaga ndabona ko rwose nazo zigiye guhaguruka ijambo Félix yavuze ni ijambo rikomeye kandi ntiyahishira ubundi hari ukuntu ugira gutyo ugahishira ibintu ugahishira abantu ukabivuga mu ibanga ariko yareruye aravuga ati aya mabandi duturanye aravuga ati ibi byigomeke tubanye nabyo atunga urutoki aho rugomba gutungwa ntiyarya iminwa binavuze yuko biriya abazarwa nabo bandi twari tuzi kera si ba bandi ubu ngubu barize ubu ngubu babonye ko nta guheka impyisi ubu babonye yuko iyo mpyisi uyiheka ukayigirira neza urabona ko Congo rwose ntacyo itari yarahaye u Rwanda bari baranafunguwe n'imiryango barabareka barinjira umwaka ushize bari bariyo bari kuyogoza bari gukora ibintu bibi ariko abona ko nta kintu cyahaza iriya mpyisi ubwo rero ariya magambo Félix yavuze areruye ni nko kuvuga hari umuntu wagiye kuri social media whatever avuga ati ni nko kudeklara intambara ku Rwanda kandi nge ndabona ko ariho bizarangirira kubera yuko ubu ngubu ntabwo bagihishira nta banga rikirimo ibintu byose babisutse hanze ubwo rero navuga ngo
urwanda nirwitonde urwanda nirwitegure kuko amahanga araruhagurukije none refera pasteur twarabonye ko amerika binyururiye mu basenateri n'intumwa yabo ariyo Blinken ubwo yageraga Kigali yanyuze Kinshasa na yemeza ko RDF ya Kagame ari hariya ajya Kigali yabwira Kagame n'abari abavinsa biruta ko bagomba kuvana RDF muri Congo none twanabonye ejo ndaho barasiye centrali hidrolike yahariya aho bita Rwanguba ubwo twabonye ko community européenne yabiyamye ngo nibahagarike imbunda ibintu murabona ko isi yose irimo iramagana umuntu bita Paul Kagame yavuga bati hagarika ziriya ntambara urimo urashaka koreka karere ibi bintu ni ukwinangira kwa Paul Kagame turimo kubona mu gihe isi yose irimo kumucyaha kandi tubona ko na Congo nayo irimo kwitegura intambara ikomeye cyane ko bagiye gukuriramo ziriyangabo za South Africa za Tanzania cyane ko tubizi ko Tanzania yiteguye rwose nubwo nta kivuga turabizi na za Malawi urabona Kagame yishinyikirije iki ntabwo yaba agiye gushyira mu kaga abanyarwanda mu ntambara itanabareba cyane ko tubizi ko n'amabuye y'agaciro ajya kwibayo ayasangira n'umuryango we n'inshuti ze bitabuze abaturage kuba bishwa n'ubukene cyangwa birwa bishyura imisoro ihanitse kugira ngo bishyure iyo myenda yose ajya gufata kugira ngo arwane izo ntambara Kagame afite ubwoba n'agatsiko bari hamwe bafite ubwoba hari ikintu nshaka kuvuga ko burya reka twibukiranye kuba dukurikiye ko mbere yuko Secretary Blinken agera mu Rwanda nyine nk'uko abivuze yafashe urugendo ariko ahereye muri South Africa burya Amerika ukuntu ikorana na South Africa cyane none South Africa nayo iragiye ihuye na Congo aho Secretary Blinken yaramaze kuva ubwo rero navuga ngo Kagame yari yarigaruriye isi yose ayibeshya acuruza genocide bamugira umuhiro bamugira umuntu w'akataraboneka umuntu utabaho yose rero yose yari yarigaragarije yishushanya kuko byari ukwishushanya none bigenze bite ko tubona isi yamuhagurukiye ni ukubera ko isi imaze kumenya ukuri urumuri rumaze kuyigeraho ubwo rero ab'iburayi barahagurutse baracanye noneho si uburayi gusa European Union n'Ubwongereza turabona ko urumuri rwacanye abantu bagakanguka turabona ko USA nayo ubungubu yarakangutse 100% none n'abaturanye nabo baracanye ubwo rero navuga ngo u Rwanda rugiye kugwa mu kaga kubera yuko Kagame ntacyo anishingikiriza Kagame nta bufasha abona nubwo yavuga ati wenda mfite igihugu ni iki gihugu abantu bose bazi ukuri n'abajya gusura u Rwanda ngo kamo visit Rwanda baragenda bagasura ariko se ntibari kureba amakuru ari guhita hirya no hino kuri internet amakuru ari guhita muri za ministry mu media bose baramumenye ubwo rero igihe cya Kagame kirabaze narye ari menge kuko isiramuhagurukiye murakoze cyane Rivera Postel Christine Coleman nakongera nkana kubaza nti turimo turagumya kureba n'imbere mu gihugu harimo ibibazo bikomeye ubukene burimo buranuma impfu za hato na hato turimo turabona ibintu bimeze ntawavuga ko harimo akavuyo kenshi muri sisteme wabubona bari abagabo ba Kigali biteguye kurwana ino ntambara kuko ntabwo twumva ukuntu bazarwana intambara na Congo iraza kubasigamo imvune bafite n'intambara ya polisi abagina ku ruhande bahanganyemo na Amerika bari abagabo urabivugaho iki kubihuza n'urubanza rwa polisi abagina aho Amerika ikomeje kuvuga iti Bwana Kagame dukeneye umuntu wacu abandi nabo ku mpande barimo ukabona ko ari ikibazo gikomeye twabonye mpyisi avuga ati noneho mwuka byaramwe noneho ko batwakiriye duhunga noneho ne duhunga ni nduzatwakira
kiburundi tutakandagirayo ko muri Kongo tuzakatakandagirayo ko muri Kongo tutakandagirayo ko no mu Uganda tuvuga twavukiye tutakandagirayo arimo yibaza ati abategetsi bacu bashobora kuba batatekereza bashobora kuba batarimo kureba kaga cyangwa ibyago barimo borekamo abanyarwanda ikiriya kintu cya Muzehe Mpyisi wakivugaho iki ko harimo ubutumwa kandi butomoye bugaragara cyane Ye murakoze cyane nkuko bivuze mu gihugu harimo akavuyo wabonye ko n'abamotari nabo bagacishijeho rwose barigaragambya kandi burya abamotari muri rusange ntabwo bahagararanye n'iriya guverinoma ese ninde uhagararanye n'iriya guverinoma iriya ni guverinoma yishyizeho iriya ni guverinoma yitoye iriya ni guverinoma yicaje ku ntebe y'ubutegetsi ubwo rero intambara uko bigenda kose izaba ikibazo hari ibibazo byinshi ariko ikindi kintu giteye ikibazo ntabwo Kagame afite imitima y'abaturarwanda nubwo abaturarwanda bavuga ngo Kagame oya oye oye babivuga buryo inyuma ugiye ugakoresha amatora ibintu bigenze neza nta gushyira abantu w'imbunda n'igitugu buryo abanyarwanda bose nta n'umwe amutora yakwitora we na famiye ye n'agatsiko gusa wenda bashobora nko kubona amanota 5%. Ubwo rero ni inkeke cyane kubera yuko n'imbere ntabwo afite imitima y'abanyarwanda ku kibazo rero cya Rusesabagina Rusesabagina nyine yabaye nk'uko izina ribivuga yarakoreshejwe isi yose iramumenya imenya Kagame isimenya ukuri kose none atimbaraye kwizima aho kugira ngo agire ubwenge amurekure avuga ati nubwo ibintu byageze kure reka nibuze ndangize nerekana ko ndi umugabo nyamugabo nkaho yamurekuye akomeje kumutsimbararaho abantu bari batsimbaraye kurekurwa rya Rusesabagina nta numwe uri kuva ku izima ahubwo abantu bari kugenda bakura uko tugenda tubona muvoma Free Rusesabagina iri gukura ku isi yose iri kwaguka buri munsi abayoboka ibihumbi n'ibihumbi benshi bari kuyigana ariko umugabo yanze kuva ku izima ubwo rero Rusesabagina akomeje kurwana we yicariye aho ngaho muri prison nta n'isasa afashe nta no kujya kuvuga nta na discours afashe ubwo akomeje kubakomerera nabi akomeje kwakoraho nako kuri biriya Mpyisi yavuze ari amagambo ateye ubwoba twibuke yuko mu gihe cyo cya Jenoside muri 1994 biriya bintu byose Kagame yaragiye arafifika arabeshya aremerwa noneho icyo byabyaye abatutsi yabatanzeho ibitambo none ubu ngubu ubwo ibintu byo mu Rwanda bigiye kugera ku mwisho nabwo ari gushaka kubatangaho ibitambo kubera yuko yabafungiye amazi amayira abakoze isoni akora ibintu bibi yica abacikacumu no mu mahanga ku isi aho ngaho mu Burundi abasigaye icyasha muri Congo ahantu hose nta na hamwe bahungira ubwo rero biriya bintu uriya rwose Mpyisi yavuze ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu by'agaciro ahubwo ubu ngubu abatutsi aho bari babe bari kwiga babe bari kwitandukanya n'agatsiko nibuzi amahanga hanze azavuga ati urabizi bari abantu ntaho bahuriye na Paul Kagame ariko ni ikibazo gikomeye cyane ubona ko izi ntambara Kagame ashaka kwinjiramo na Congo ibintu biramutse bikomeye mu by'ukuri umunyarwanda ntabwo azabona ahantu ahungira waba umututsi waba umuhutu waba umutwa kuko Kagame yarangije kubafungirana mu gihugu kandi yabikoze abizi abishaka biriya bintu byo kugira ngo abantu batagumya kujya Burundi cyangwa ngo bajye za Uganda cyangwa bajye ku buryo bworoshye cyangwa za Congo ubona ko adashaka abantu basohoka kuko muri ya myaka mbere ya Covid abantu barimo basohoka cyane bahunga igihugu cyane cyane urubyiruko ukabona ko ashaka kugira ngo agumane nabo niba ari ikibi kizamubaho bose kizababeho ariko ibintu ni ibintu bikomeye cyane aho uriya mugabo n'umwiyahuzi ashaka kuzasiga yoretse igihugu mu by'ukuri ashaka kugenda yoretse imbaga nka kumwe kera bajya bavuga ngo umwami ntapfa ngo ari umwe kandi icyaha ntabwo gikunda guhagarara cyonyine
umunyabyaha ntashaka guhagarara wenyine ashaka abandi yanduza kugira ngo abafatanyabyaha ubwo rero abanyarwanda bagomba gukora ibinyuranye bo bakavuga bati wishoye muri ibi ni wowe wafashe rusesa bagina ni wowe wagumye kuzima wanga kumurekura ngo ibintu bigende neza ubwo rero bagomba kumwitaza bakavuga bati uzapfuri wenyine ntabwo ari ibintu byoroshye ariko nka buriya abanyarwanda bacitse ku cumu nabo batutsi bose bahari bashaka kuvuga bati twebwe bakandika nk'ibaruwa bakandikira amahanga yose bakavuga bati twitandukanije ni guverinoma yica ihotora ihonyora abantu n'ikiremwa muntu aho kiri hose bakitandukanya ntabwo bizabyoroshye ahantu hose ahantu honyine ho guhungira navuga ngo ni mu mana nta handi bazi kuvuga ngo abanyarwanda noneho gose bayamanike nta buhungiro ntaki nuko hakaba ibintu n'ibintu birakomeye cyane ibitwara ibonyaho ibintu ntago tuzabyitamo ko abarimo n'ubugwari rimwe na rimwe bamugane nka barabasike batagira icyo bakora kandi wenda barabirahiriye mu nshingano zabo kuzarinda itegeko nshinga tuzi ko itegeko nshinga ntahantu byanditse ko bagomba kujya guteza intambara mu bindi bihugu ibi bintu twarayibonye mu gihe cya genocide ubwo interahamwe imwe yafataga abatutsi nka 20 babagabo ikagenda ikabica rimwe cyangwa tukabona muri cyagimotanye nazo kadoga imwe yafataga abagabo nka 50 ikagenda kubita gafuni umwe ibi bintu ubona bizagihereza hehe ko ari amateka ashobora kuzisubiramo tubireba yego nibyo ubwo rero igisubizo abanyarwanda bagomba guhagarara bakirwanaho bagomba guhagarara bakitandukanya n'agatsiko bagomba guhagarara bakavuga bati iyo ubuzima bwacu buri muri danje natwe gupfa biri ku muryango kandi atari twe biturutseho tugomba gushaka uburyo twirwanaho twafata amabuye twafata inkoni twajya mu mihanda turashirika ubwoba turagira icyo dukora mbere yuko tujya gupfa dupfira ibintu tutazi bagomba guhaguruka bagashirika ubwoba urakoze cyane Revera Pasteur Christine Coleman ngira ngo dusimbukire mu Bwongereza aho ibinyamakuru bikomeye cyane birimo ziriya za BBC za The Guardian za New Times ni ibinyamakuru byinshi cyane bafatanyije n'imwe mu miryango y'uburenganzira bwa muntu bajyanye ikirego mu rwego rwo kugira ngo bahagarike kiriya cyemezo cyari cyarafashwe na guverinoma ya Boris cyo kohereza abantu basaba ubuhungiro mu Rwanda kikaba cyaraburijwemo bikiri mu nkiko ariko akaba ari amabanga ngo ari hagati y'Ubwongereza yavuye muri Ubwongereza na Leta y'u Rwanda ngo y'amabanga ngo aramutse agiye hanze ngo yateza umutekano muke mu Burayi ndetse no mu karere ariko umujije akaba yageze akavuga ati mu mabanga yose andi ashobora gusohoka cyangwa ibice bimwe byayo ariko aneyo ntibagomba kuyasohora abantu akaba barimo kwibaza ati amabanga ni ibiki ayo mabanga bumva ko yakoreho Leta ya Kigali ayo mabanga bumva ko Ubwongereza bwagiye n'ibibazo n'abanyaburayi ntabwo urimo kubona ko bya bintu birimo ba bantu ngo ko bajya bavuga ko Leta ya Kigali ikorana n'umwijima aribyo biriya ni ibiki ubona ubwo Abongereza bavuga ngo ayo mabanga ngo anagomba kuzagirwa ibanga ngo hagiye ngo agiye hanze ngo Ubwongereza ngo bwagirana ibibazo n'abanyaburayi ngo cyangwa guverinoma y'u Rwanda yagira ikibazo aha ntabwo ubona ko hari ibintu biri mu mwijima ibikorwa by'umwijima tutazi kandi byanze bikunze uko bizagenda kose bira binyamakuru bigira ngo babijye ku Rwanda ibiturika biturika ibisandara bisandare urabona gute wowe yewe ndabona hari bisandara kubera yuko muri iyi minsi Imana nta faveri rwose igiha guverinoma y'i Kigali guverinoma yabicanye ingoma y'amaraso magayane yarabivuze reka nongere mbisubiramo mpora mbivuga ngo abazungu babashyizeho nibo bazabakura abazungu rero bari kwegereza bazabakoraho ese abari abazungu barabayobewe ubwo rero ukuntu ndi kubona iyi ni intambara ikomeye ariko usaba abantu bazayitsinda abanyamakuru bazayitsinda abanyamakuru bose bishyize hamwe bahagaze hamwe abaturage bose bishyize hamwe abadepite nabo batangiye kudagadwa kandi n'abaturage babatoye bari kuvuga bati oya ibyo bintu nibijye ku Rwanda ubwo rero nanjye mfite amatsiko menshi kuko ntabwo nabashije kubisoma ngo menye ibyari byo ariko nzi yuko turi mu gihe aho ikinyoma aho kiri hose Imana iri gucana urumuri aho ukuri kose kwahishwe turi kubona ko ukuri kuri kujya ku mugaragaro ubwo rero ko tubitega amaso ariko ndabizi ko ibyari byo byose bizashyirika iriya ngoma nk'uko magayane nyine yabiraguye
Revera Pasteur Koremani nongere nkubaze mu Rwanda ubukene burimo buranuma mu kigega cya leta bigaragara ko nta mafaranga arimo kuko hari ibintu turimo kugenda tubona transport irimo kunanirana nta mpamvu nta yindi bigaragara ko amakompanyi amwe n'amwe arimo kugenda ahomba kubera ibiciro bya essence byazamutse n'amafaranga make mu baturage turimo turibaza ibi ni ibiki kandi twakomeje kubona inkuru zikomeye zitambuka kuri BBC habavuga ngo mu Ruhengeri Musanze ngo amavunjisha abaturage ngo muri gahunda za leta cyangwa mu nshingano za leta ngo hagomba no kujyamo guhandura amavunja urugo ku rugo bigezezaho noneho amavunja avugirwa kuri BBC ko tutigeze tubibona n'ubukunguzi ni ibiki FPR bavuga ko izamuka mu bukungu 6-8 buri mwaka ariko turabizi ko bari mu mpapuro baba banabeshye bakukinga imibare David Himbara yiza kubitubwira ni ibiki wabivugaho ubu bukene buri mu Rwanda ubu bwicanyi ubu bugome ubugizi bwa nabi urimo kubona haba mu bayobozi haba mu baturage murabona ibi bintu ati ari iherezo ry'iriya ngoma cyangwa intangiriro y'iherezo murakoze cyane mbere yuko nza muri studio nari ndakora kuri Twitter noneho nza kubona umugabo washyize wagafoto ariko ugati turi gutabaza police y'u Rwanda ati murabizi ko transport bisigaye bigoye hari imodoka y'ivatiri twari dukodesheje ngo tujyane noneho tugeze mu nzira idupfiraho ubwo rongo kandi ahantu bapfiriyeho ngo ni ahantu mu ishyamba ngo abo bagabo bayitwa bari kudisikita barabona bashobora kubagirira nabi bari gutabaza bati nyaboneka nimuze mudutabare baratabaza ndetse ko ari polisi ko ari ribu bose ko ari ishyaka rimwe ko ari ishyaka ribi ko ari amashitani yaturutse ikuzimu njyewe navuga ngo nta kintu cyiza gishobora guturuka mu mashitani ubwo rero n'ubukene ni ibintu bisanzwe ko niba abantu bari gukorera mu mwijima ibikorwa byabo ntago bizagera kure rwose mperutse kubona umuntu arunyohereje agafoto k'ahantu nigeze gukurira ahantu nigeze kwiga primaire i Rwankuba ku Rushashi yo tuhasiga harahasirimu hari ahantu hakomeye hari ahantu heza ndebye amafoto nyuma y'imyaka 2065 mpavuye ese nuko bimeze hasa nabi nyine ahantu harahasirimu habaye habi nuko bari abantu ikintu bakoze baragiye bafata agace kamwe ka Kigali baragenda barahuha bakankwa kwaka nyine muri Amerika bazamura ama etage ariko ahandi hose n'ubukene n'utwa abaturage bari bifitiye baraje barabavangira ntushobora guhinga ntushobora gusarura mbese ibintu biri mu gihugu ni ibintu biteye ubwoba kandi iriya nzara n'ukuri ni riri hariho ugengewe nagira ngo hari ni ibintu hari kwivugisha ariko ni ibintu biri riri ngahora tekereza inzara intambara ibyo bintu byose n'ibizira rimwe abanyarwanda nabo gusengerwa ariko navuga ngo ntibacike umutima ntibihebe kuko mu ijuru hari Imana ariko bagomba gushyira hamwe bakavuza induru bagafata inyereza hamwe bakamagana iriya guverinoma murakoze cyane Revera Pasteur Koremani Christine nkaba navuga ngo rwose ikiganiro nk'uko twavuze cyane ikiganiro kigufi kugira ngo dushobore kureba uko byifashe kugeza muri weekend nkaba navuga ngo wafata rwose umwanya ukaba basoza iki kiganiro noneho ugira ubutumwa bwihariye usigira abanyarwanda utanibagiwe na kariya gatsiko cyane cyane ko tubona ko ahari ukarimo kwerekeza abanyarwanda ari ibintu bikomeye cyane tutazi aho bizagarukira murakoze murakoze abanyarwanda navuga ngo muri iyi saha muri uyu munota turi kubasengera kuko harimo bamwe mu gihumye mugifite amiringiro kuri FPR ariko nta byiringiro nta buzima ubwo rero turi kubasengera nimukanguke vuba kuko mutinda gukanguka niko ibintu bitinda kurushaho nimukanguke mumenye yuko iyi guverinoma arabicanyi nakwibutsa abantu bafite ukwemera mwaba abayisilamu mwaba abakristo iyi guverinoma nta bucuti ifitiye amadini
idini bafitanye ubucuti naryo ni idini ryo mu mwijima ubwo rero nimuhaguruke mwishyire hamwe kandi navuga ngo ubwicanyi bukomeje kubakorerwa hari ubwicanyi buteye ubwoba cyane cyane ko tuzi ko mu gihugu nta ntambara ihari kuki dukomeje kubona amafoto y'abantu bacitse amaguru bacitse amaboko nkaho batewe za grenade nkaho batewe ibyuma nkaho batewe za bombe banyarwanda banyarwanda kazi ibi bintu nimubishyikirize abanyamakuru nimushake nimero z'abanyamakuru bo hanze n'abinyuma natwe turakora uko dushoboye rwose ibintu bizajya bitugeraho tubigeze ku banyamakuru nimwihangane nimufashanye naho iyi guverinoma ya Kigali guverinoma ya Kagame nayibwira ngo wakoze ibishoboka byose imyaka hafi 30 si ubusa ariko ibintu byanyu byose byagiye bigwa muri esheke ngaho rero nimugire vuba mureke ubutegetsi Kagame ntiyongere kugerageza kwiyamamaza muri 2024 kubera yuko imanda zose zose yiyamamaje nta na kimwe na kimwe avuga azaniye abanyarwanda cyiza uretse urupfu no kurimbura navuga ngo nimurekure imfungwa nibwo nibuzi abantu babareba bakavuga batuzi ko abantu bari bafite umutima ariko uko murushaho kwica uko murushaho gufunga abantu no gukora ibikorwa bibi niko bikomeza kubazomana ubwo rero abanyarwanda nimukomere musenge muhagarare kandi mumenye uko turi kumwe turi kubavugira turi no gusenga cyane ntabwo bizatinda Imana izakora ibyo igomba gukora mwebwe mwige gufatanya n'Imana muyizera kandi munasenga murakoze murakoze cyane le vera pastel Christine Koremani nibyo agaciro gusa tugushimire cyane rikangushimire mu izina rya radio y'umwe nanye nkaba narangiza mvuga ngo banyarwanda banyarwanda kazi twongere twibuke ko gakondo yacu ari twebwe tugomba kwisigasira twongere tubibutse ko nta muntu n'umwe wayihaweho umugabane nta muntu n'umwe wayihawe rwose mu ntoki ziwe nkuko tubona Kagame we nabo mu gatsiko ubona ko rwose wagira ngo u Rwanda ni urwabo nta wundi muntu wagombye gukoraho aho navuga ngo nyarwanda nyarwanda kazi ibyo azakora bizitirirwa abanyarwanda bose aho navuga ngo abo basirikare turabizi ko bose atari babi harimo abasirikare beza kandi bashobora kugira icyo bakora harimo abayobozi bose ntabwo ari barimo bayobozi turabizi ko ikibazo ari abantu bakeya bo mu gatsiko bashobora kuba ijana 200 igihumbi se ibihumbi 10 se ariko twongere twibwe ko mu Rwanda ni 16 dushobora guhana uburenganzira bwabo bakarinda ubusugire bw'igihugu bitaba ibyo igihugu kikaba cyakorekwa mu ntambara abanyarwanda bazigira bivanamo kandi ikiguzi cyazaba cyinshi cyane ku munyarwanda ntagira ubugumya kwigira ntibindeba kubera yuko igihe izi ntambara twazinjiramo nta munyarwanda n'umwe utazabihomberamo baba abo ngabo muri FPR cyangwa se n'abaturage bano basanzwe rwose ba buri gihe kubera ko intambara ni intambara kandi urayitangiza ntabwo umenye uko izarangira ibyo tumenye kubwira bari abasirikare ba Kagame ngo bakomeze batekereze bari abajenerali bari abakoloneli bibuke ko mu byo barahiriye binjira mu gisirikare harimo kuzarinda umutekano wa rubanda ntabwo harimo kuzabateza intambara zishobora kubatwara ubuzima zikabangiriza n'ibintu mu gihe tubizi ko izi ntambara za Kagame no mu gatsiko baba bagamije kujya kwibira imitungo ya Congo cyangwa bagamije kugira ngo bagiye gukora gushyira intoki cyangwa ibiganza ku mabuye y'agaciro ku nyungu za ba mpatsi bihugu na za military corporation companies bakorana ariko mu by'ukuri ntacyo bimariye abanyarwanda bitababuza kurwara ayo mavunja bitababuza kuba bafite ubukene buhoraho tukaba twavuga ngo nyarwanda kazi iki gihe niki muhaguruke kandi mutekereze mwishyiremo akanyamugabo mumenye ko nta wundi uzabarwanirira uretse mwebwe abanyarwanda tugomba kwishakamo ibisubizo kugira ngo iki kibazo Kagame ashaka kuduteza n'abaturanyi mu gihe twakagombye kuba tubana nabo duhahirana cyane cyane ko dufite igihugu gitoya twakagombye kuba rwose tubisunga ariko ukabona ko Kagame karutagambwa we wagira ngo yazanwe mu inosi
no kuzasiga abanyarwanda bose aboretse abashyize mu muriro utazima ariko nkaba mvuga ngo areshwa no busa aribeshe ibyo aribyo byose umwanzi agucira agucira umwanzi agucira icyobo imana igucira kanzu uko bizagenda kose ariko tukaba tuvuga ngo intambara ni intambara uko barimo bazitegura hakurya naho muri Congo barabiteguye barimo barabitegura ariko njye nkaba navuga ngo ikihute kintu uko Kagame n'agatsiko b'abantu b'abagabo bakemera gusaba ntago byishe umugabo gusaba nta muntu byishe aho kugira ngo barimbure imbaga y'abanyarwanda cyane cyane ko nabe bazagenderamo aribyo nkwereka ko umuntu bita Kagame adakunda rwose abanyarwanda na gato uko yaza kuba bakundaga kunza n'uriya mwuzukuru we amaze kugira babiri sinzi niba yifuza kugira ngo nabo bazangare bazajye bazahungire hanze ntazaho bazahungira kubera yuko bariya ba anje baza muri Amerika bazasanga abana bakaregeya biciye se nibajye iburayi bazasanga abana babo biciye urabona ko ni ikibazo gikomeye cyane kandi tugumya tuvuga ngo abo mu gatsiko batekereze kandi iminsi irimo irabagendana iminsi irimo irabashirana njye nkeka ko ibyo ibi bintu bagiye gutangiza nibareba nabi bizarangira nabi bakarangira bibonye mu nkiko kandi ibitwara bibonye kwa Saddam Hussein yigize igihangange uko yarangiye twarabibonye ibitwara bibonye kwa Charles Taylor bakoreshejwe n'Abanyamerika muri Liberia bakajya gutera igihugu cya Sierra Leone bakica abantu bakabamara ariko ko bamurangije twarabibonye twabibonye kwa Mombutu Abanyamerika bamugize igihangange akora ibyo akora akora ibyo ashaka ariba yigwiza imitungo akenesha abakongomani ariko uko byamugendekeye za biliyoni ziwe zariwe na ba bazungu bamukizeho na Kagame rero nawe nta tandukanirizo nta buhangange afite kurusha abo bose nayo yose yigwijeho ayo yose yarundarunze yiba muri Congo mu gihe barimo bamushinja miliyoni 6 z'abanyarwanda z'abakongomani bapfuye mu izo ntambara we ariko ashishikajwe no kujya gusahura igihugu cya Congo tukaba tubona yuko rwose bizarangira n'ubundi nawe ayo yarunze ariwe nabo bamukoreshaga ibyo ngibyo ariko nka mvuga ngo ikihute kinini ni uko yakagombye kuba umuntu w'umugabo baba bantu mu gatsiko bagombye kuba abantu b'abagabo bakemera bakazibukira guseba ni kimwe ariko na